Umupira ruboneka Bosco shomeka umupira ashaka Olivier Muzu. Funga! Amakosa y'uwitwa Abdi Osimani, umupira umuzamu Sulaita Ruima yaramuhaye, ajya kuwutanga ashaka kohereza Mohamed Aden, Ruboneka Bosco arakurikiye, ararekipera, akora kontrole imwe, ebyiri, eshatu, ajya acomekera umupira Muzungu Olivier winjiye neza, akora kontrole neza ari kuguru kw'iryo, atawufunze, awushyira kuri deze poto, umuzamu Sulaita Ruima ntiyamenya umupira unyuze. Amavubi 1, Djibouti 0. Oh, Amavubi! Ruboneka Bosco umusore w'Igatsibo hariya azamukana umupira na kontrola rimwe, kabiri, gatatu. Olivier Muzungu bamuha passe y'amazi, nawe yageragezaga kuyikontrola ariko kubera ko umupira n'ubundi wajyaga mu izamu, umunyezamu w'ikipe ya Djibouti ntabwo yamenye ibibaye. Sulait Ruima ntabwo amenye ibibaye. U Rwanda igitego cya mbere, aggregate igitego 1-1. Amavubi yongera gushimisha Abanyarwanda. Nabivugaga ko ntabwo iminota 80 wayidefanda gutya. Dushimana Olivier Muzungu kuri attaque rapide. Olivier Muzungu aragucenga, Olivier Muzungu shot! Funga! Dushimana Olivier Muzungu afata icyemezo kuri attaque rapide ikipe y'igihugu Rwanda yarikoze, acega umukinnyi umwe, uwa kabiri yoriyata umupira mu kuguru kw'ibumoso, arangije akavinga umupira kuri deze poto, umuzamu Sulait Ruima ariredura, arirambura, asaba n'abuzukuru ndetse n'abasekuru bose kugira ngo bamufashe kwikadura, ageze umupira yanga kuwukoraho, umupira urugera mu nshundura. Dushimira Olivier yongera gusetsa inshundura ku nshuro ya kabiri. Amavubi 2, Djibouti 0. Oh, Amavubi! Bamwita Olivier Muzungu yongera guhagurutsa abakunzi b'ikipe y'igihugu Amavubi. Pase ya kabiri decisive kuri Ruboneka Bosco. Olivier Muzungu tera kuri deuxième poto hariya, atsinda igitego cy'umwataka kabisa, atsinda igitego cy'umwataka, yongera kwibutsa abasore bose bakina bakomoka i Rubavu ko Brazil igihari, yongera kwibutsa abantu ko Rubavu igifite abakinnyi. Kontra rimwe, kabiri, gatatu, yoriyantamo rimwe, rekura ishoti ry'imoso hariya, umuzamu Ruima Sulait umupira ntiyamenya uciye, arabwira ati mwe muretse mbanza ashyiremo akantu, atera Afurika yari yabibutsa ko ari umusore w'i Rubavu. U Rwanda 2, Djibouti 1 kuri aggregate. Kano kanya tuvugana u Rwanda rukaba rwageze mu mikino ya raundi ya kabiri. Olivier Muzungu. Ruboneka Bosco, Twizere Manonezi makina neza kwa Muhire Keve, atatera passe kwa Gilbert, attention Mugisha Gilbert, ariko Gilbert, goal! Funga! Tuyisenge Tuguma nyuma y'uwitwa Muhire Keve kapiteni akoresheje ubwenge bwose afite, skills afite, acomeka agapira Mugisha Gilbert akora kontrole imwe, ebyiri, yinjira mu rugo rw'amahina, ashaka guceka umuzamu Sulait Ruima, arasohoka akozaho ibiganza, ariko Gilbert utari uvuye mu mukino afite focus, umupira wongera awusubirana, atera baro igaruka muri petit surface, abadefenseri nka Yabesiyadi bararyama ntibawufatisha neza. Uwitwa Tuyisenge Arsene Tuguma wari uhagaze neza kuri deze poto, nta kidakoze uretse gukora kudepoza gusa, agapira agaterekamo, yongera gusetsa inshundura ku nshuro ya gatatu. Amavubi 3, Djibouti 0. Oh, Amavubi banongera kwerekana ko yiriwe ahandi, ariko iri joro irayi hano mu Rwanda by'umwihariko hano i Kigali hari kubera uno mukino.